Mu nyubako ya Mike mu mujyi wa Kigali rwagati, ahasanzwe hakorera kimwe mu bigo bitungwa gatoki na banki nkuru y'igihugu BNR ko bikora ubucuruzi bw'uruhererekane buzwi nka piramide. Urubyiruko, abagabo bikwerere, abagore n'abandi bahize mu rungabangabo nyuma yo gusanga aho bavuga ko bakesha amaramuko imiryango ifunze. Nashoye 120 ariko mu cyumweru kimwe 120 nari nyagaruje. Njye naje nsanga imiryango irakinze, kandi imiryango ikinze twebwe nta kibazo twabonaga kuko amafaranga yacu twayabonaga. Tubadi kubona ko harimo inyungu, twagurishije ibanza byacu nk'ubungira atari miliyoni zanjye zirenga nyinshi zikaga muri 5 kugira ngo ntunguke. Hanyuma numvishe ngo ibintu byafunzwe, aya mafaranga yanjye ndayagaruzeho gute? Kubera iki tujye kurengana kandi tutazi n'aho byatangiriye? Kuri 21 z'ukwezi kwa 6 nari nzi ko nzaba ngaruye ayanjye. Nararyohewe rero ndanzashyiramo n'ayandi, ntabwo ndunguka ariko maze gushora miliyoni 6 ahubwo nari ntegereje inyungu. Baribaza igikurikiraho ariko bakanasaba inzego bireba kubarinda igihombo mu gihe cyose ikigo cyaba gifunze imiryango burundu. Twashoye amafaranga dukeneye kunguka kandi hadafite umunyarwanda n'umwe ufite ikibazo kuri iyi kampani twe kuba victime y'ikibazo. Basaba ibyo kampani isaba ibitange, ariko twebwe abanyarwanda dukomeze tubone imikorere. Murakoze. Je harimo nazanye yashyizemo miliyoni 6, harimo undi nazanye yashyizemo miliyoni 1.5, harimo n'undi nzi je ku giti cyanjye yashyizemo miliyoni 5. Bityo ni imbaga y'abantu mubona hano, buri muntu wese niko agiye afitemo amakonti. Nonero nk'abanyamakuru muri ababyeyi b'igihugu cyacu, kandi nta kibi twakwivuza ko cyaba mu gihugu cyacu. Impamvu twaje tubigana twabonye yuko kuba bikora mu gihugu cyacu gifite umutekano amahoro hasi no hejuru, nta wakivogera kukinjiramo gukuramo ibintu bitubahirije ubuziranenge, kandi twareba koko bafite n'icyangombwa cya RDB tukavuga ati koko ibintu leta yacu yarabibonye bafite ibyangombwa. Bityo rero abanyamakuru, icyo tubasabye nk'ababyeyi ni mudutabare mukora ubushobozi bwakabaye iyi kampani, byibura muyiha amaso no kuvuga ati nimba muyihagaritse basi muyeho kontra y'abakiriya ifite gusa, ba bandi barebe ko bagaruza amafaranga yabo, mwongere gusaba indi masezerano y'amategeko bagomba kugenderaho. Aba baturage bavuze ibi nyuma yaho ku mugoroba wo kuri wa 4 banki nkuru y'igihugu BNR ishyize ahagaragara itangazo rikangurira abantu kwirinda gukorana n'abantu cyangwa ibigo bitabyemerewe byizeze inonki y'amafaranga abantu babigana hashingiwe ku ngano y'amafaranga yabikijwe, ibicuruzwa cyangwa serivisi byaguzwe n'umubare w'abakiriya babyitabiriye. Mu bigo bikora ubwo bucuruzi, BNR itanga ingero za Supermarketings Global Limited, Free Friends System Group Limited, One Coin n'izindi. BNR nk'urwego runashinzwe politiki y'ifaranga ry'u Rwanda no kurirengera, ivuga ko nta bufasha ubwo ari bwo bwose izagenera umuntu ushora amafaranga ye mu bikorwa by'iryo shoramari cyangwa ibindi bifitanye isano. Impuguke akaba n'umushakashatsi mu bukungu Seth Kwizera agaragaza ko ubucuruzi bw'uruhererekane buzwi nka piramide bufite ingaruka ku bukungu bw'uwabushoyemo ndetse n'igihugu muri rusange. Umutungo mbumbe w'igihugu ni wa mutungo wawe n'uwanjye yishyizwe hamwe. Iyo umwe muri twebwe agize icyo atakaza, indirectly igihugu cyo gitakaje mu byukuri. Wowe ntabwo ujyana miliyoni y'amanyarwanda ngo bayakire, baba bashaka gufata amadolari. Ibyo ngibyo urwango ngo bigabanya amadevize mu Rwanda gute? Nahubwiye ko amafaranga ahantu yoherezwa ntihazwi, ni hanze y'igihugu kandi agenda so form ya dolari. Icya kabiri rero ni kiriya y'amafaranga abantu bavunikiye ahombye gute? Bayashoye ntabyara ndi inyungu, biyatesha agaciro nabyo. Nyuma y'amasaha make BNR itanze itangazo riburira abishora mu bucuruzi bwa piramide, bamwe mu bayobozi b'ikigo Supermarketings Global Limited batawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Uru rwego rwavuze ko bakurikiranyweho gukora imirimo inyuranye n'iki kigo cyaherewe uburenganzira n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB. Divin Uwayo, Radio Rwanda, i Kigali.